Ibintu by'ibanga, yari azi ko ari ibanga atwaye umukobwa w'abandi, amujyanye ahantu bagakora ubukwe. Gusa uyu musore yabeshyaga umukobwa we ngo afite na chérie, ni agakobwa bari kubeshya. Ubwo icyo bashaka kugakoresha nanjye ubwo nicyo nari kumva neza. Ariko nanone ako kanya bakiri imodoka, abacuruza babandi usanga bari kuri za bisi hanze, abacuruza za biscuit, amazi, babimenye ko afite ubukwe, afite umupangu wo kujya kwiba ahantu. Tuvuga ugiye kwiba banki, waca kuri wa mfungure mu muhanda akakubwira ati: "Ah, wa musore ugiye kwiba banki, wa musore ugiye kwiba banki." Wagiramo ubwoba. Ese ninde ubwo dutangiranye utubwira ati: "Umupangu mubisha bari abasore bari bafitiye umukobwa, ni njye wawubwiye buri muntu wese, ni njye wawushyize aha." Bitewe na niveau ya étage abantu bakoreraho bigenda bigaragaza urwego barimo. Ni ibiro by'ubutasi. Ni umusore uri kutuganirira, ni umusore ari nawe ubashe kuba yamena ibanga rya biriya bisambo. Nanone yo mu munsi ya étage hariho izindi niveau eshatu zikoramo abantu 30. Kumwe umuntu akora telefone akaba yayumviriza, ukaba uri kuvugira kuri telefone yawe hari umuntu wayiteze udukurura amajwi ari kukumva. Byemewe na leta? Ntabwo ibyemera. Ariko bano ni ikigo cy'ubutasi, ati na leta irabizi, ntabwo byemewe kuba wakumviriza telefone y'umuntu nta burenganzira. None mwe mwaba mwibaza ati: "Dukorera leta kandi leta igaragaza ko bitemewe kumviriza telefone z'abaturage." Ariko muribaza impamvu muhembwa na leta ariyo bahaye akazi kugira ngo mwe mubashe kuba mwakumviriza telefone z'abantu. Impamvu leta ibitwemerera ni uko dukurikirana telefone z'abantu tukazumviriza kugira ngo abaturage n'igihugu kibashe kuba cyagira umutekano. Mbega bumviriza za telefone, ntabwo leta ikeneye kumviriza ngo wateretanye nande, ngo kandi ngo wateye inda nde, ibyo ntabwo dukeneye kubyumva. Icyo bareba bano bakurikirana ni wa muntu uvugira kuri telefone ikintu cyabangamira umutekano w'igihugu muri rusange. Mwe mugomba kubikorana ubwenge nubwo ari akazi ka leta, namwe mushobora gufungwa, kubafungura bikagorana, mujye mubikorana. Ati twebwe akazi dukora batubwiye ko atari ngombwa ko tubasha kumva amajwi y'abantu ngo tuyarecordinge, tuyashyire ahagaragara. Ya mwumva iby'ingenzi mukaba mwabita mukuriye. Iyo umuntu uvugira kuri telefone akavuga ikintu gishobora kuba cyabangamira umutekano w'igihugu, software yakoze amatelefone yose yo mu gihugu arayumva bari kuvuga. Ariko iyo software, iyo hari nk'umuntu ukanze undi akavuga ati: "Nzakwica sha wa mbwa we, ngewe nidura nzagutema," ibintu nk'ibyo, cyangwa se kumva bari mu kagambana tuze guhemuka gutya, telefone iyo software yakoze ihita imwereka signal, ikamwereka ko harimo iki. Wese mugiye kuri telefone ko akeneye ubutabazi agomba kumutabara. Umukobwa hari filime yabonye ngo none yabuze ibitotsi, harumva nyine akeneye ubutabazi, nawe urabwumva. Umusore yagizemo ubwo uyu ndamutabara. Nari maze kwibonera umukobwa, numva telefone yumvaga muri iyo minsi yari telefone y'umukobwa wari ufite ikibazo cy'amafuti, bamaze no kumenyana. Atariko ijoro ryo ku itariki 28 z'ukwezi kwa kane, hari inzu njyenyine mu rugo, ntaba hari, ndi kumva mu rugo wagira ngo hari umuntu uri hejuru.